numva umugore ararira ngira ngo nibisanzwe kuko byari bisanzwe kuko bajyaga barwana ari umurwayi n'ubundi noneho mpengeje mu idirishya mbona ese noneho aba bantu barwanya ahita nagira agahanga rero ahita nagira agahanga n'umuhoro ati nanjye ati reka nze kumanya uko ati ibyo niyemerere nabyemerere ndakikemure. Ibi byabereye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Mugina, mu mudugudu wa Mbati, mu kagari ka Mbati, aho umugabo witwa Yohani uri mu kigero cy'imyaka 42 yaciye umugore w'umutwa Musanze ari guhinga mu irimbi nk'uko byemezwa n'abari abaturanyi babo. Ngiye kuntu mbibonye rwose kuntu umugabo yishe umugore we yamva mana umugore yahinze umurima maze guhinga umurima baramubwira umugabo aravuga ati nago reka guhinga uyu murima. Umugabo yirukanka ku murenge yirukanse ku murenge ati muze mudukemurire ibibazo umugabo ku murenge barabyanga ubugendo byikemurire bamajije amaje kuhagera yahageze ari ukumwica. Ibyo byo biri mu masaha asangahe noneho ngiye mbimenya mu masaha ya saa munani ubwo mbimenye. Mwe nk'abaturage mwabyakiriye gute noneho muri rusange bakemura kano gace? Oya twabyakiriye nabi cyane kuko yamwishe urupfu rw'agashinyaguro. Mubona hakagombye kuba hakorwa ikintu noneho muri rusange. Hakagombye kuba ubuvugizi n'ubuyobozi nyine bakajya gukumira icyaha kitaraba. Ese mbona agiye ku murenge ati mudukemurire ikibazo ati gero kikemurire nyine se ubwo sagikemuye. Uko twabyakiriye njyewe sinarimari nabyumvishije ngeze hano haruguru. Ubwo maze kubyumva numvishije umusatsi unyorosotseho kubera ko twavuganye mu gitondo. Ibyo numvishije bambwiye bati iwanyu rwose hapfuye umuntu. Nese ntuwo muntu n'indi ati yewe ati ni mama sezerano kubera afite umugabo witwa Yohani ati umugabo we Yohani yamurangije. Ubwo mu by'ukuri nahise numva umusatsi unyorosotseho kubera ko mu gitondo twavuganye nge ndaje barabinyereka mu by'ukuri ngo ubundi yatandukanyije agahanga n'ijosi nyine n'igihimba ngo aragatandukanya agahereza ngo umugabo witwa Silveri bari begeranye umuryango ari umwe nk'uko izi nzu ziduhaye zifatanye. Ubundi twe twahinguye uwo mumama musanga mu byahaga atari gutunda ibi byatsi ariko isa yisangahe ya saa sita. Ubwo arambwira ati umugabo wanjye yagiye ku murenge yagiye kundega ngo natemye bino bishurushuru kuko hano hantu bahaduhaye ngo tuhahinge tubona akosheje ati umugabo yambwiye ngo suhinge hano hantu ni mu irimbi ndahakubujije guhinga mu irimbi. Umugore ati nanjye ati bino biti kuba nabitemye sinakosheje. Umugabo yagiye ku murenge umugore nanamubwiye ati ihangane nyine tubwutuze urumva umwanzuro. Igihe ngeze mu rugo numva amakuru ngo umugabo yagarutse igihe bavugije induru twumva ngo aramurangije nk'uko twabyumvishije ariko urumva ko umugabo yabanje kujya kurega niba yageze ku murenge akabura abayobozi yahagarutse. Noneho mpengeje mu idirishya mbona ese noneho aba bantu barwanya ahita nagira agahanga rero ahita nagira agahanga n'umuhoro ati nanjye ati reka nze kumanya uko ati ibyo niyemerere nabyemerere ndakikemure mpita mpamagara umutwara sibona rimpinguye rero mvuze induru akanagiye mu idirishya umugabo we Yohana ahita nagira umugore yariraga arimo kugira gutya mpengeje mu idirishya ahita agira gutya n'umuhoro anagira agahanga n'umuhoro mu idirishya noneho ahita batireka nze kumanyoka ntukamita nsakuza cyane mbuze induru umutwara sibona wangira amahirwe mbona arahingwe na yaratarajyanawe hari mu rugo mbuze induru cyane nyamuna ntago ari ibisanzwe ntago ari kwa kundi ntaramwishe burundu. Bakomeza bagaragaza ko n'ubundi bari basanzwe babanye mu makimbirane ngo dore ko buri gihe bahoraga barwana gusa bikaza kurangira bikijije. Ese mbona umuntu agiye ku murenge ati mudukemurire ikibazo ati gero kikemurire nyine se ubwo sagikemuye. Ni ukuvuga ko mwe nk'abaturage muri gushyira mu majwi yuko kubura urupfu rwabaye ubuyobozi bwabigizemo uruhare. Mva rwose nabwo ngo babigizemo uruhare kuko sinari mpahagaze kuba batinze kuba bataje gukemura icyo kibazo umuntu akakikemura nyine namwe mugende mwirebe ubwo kiyamugize bari bayafitanye ariko nk'uko njye sinari mpari rwose muri make ntago nabasha kuvuga ngo inzego z'umurenge ntaba nzi yuko
mbese zari zibiziho cyane ubundi twebwe hari igihe yavugaga ngo agiye kukikemurira ubundi aramaze iminsi basakuza akavuga ngo agiye kukikemurira wagiye kukikemurira twari tuzi ko ari abantu n'ubundi basanzwe ariko basanzwe urumva kuki mutabwira inzego z'ubuyobozi twabibabwiraga nta gihe umuyobozi atazaga hano rwose akaza akabihosha ubundi mu mata y'ukuntu bari basanganywe umugabo yari umurwayi wo mu mutwe banashakanye ari umusore ari umurwayi ariko ukabona n'umugore nubwo babanaga nabo ukabona umugabo uri ahubwo niwe ukomeye cyane ariko bagashwana bakongera kwiyunga tukabona ni ibintu bisanzwe nk'uko natwe dushwana n'abagabo bacu tukabifata burage ariko uko murangije natwe biradutunguye umudamu ubwo yinjiye mu nzu wenda avuga ko ari ibisanzwe ajya mu cyumba cy'ibikoresho hari niho nabonye yaguye niba yari agiye gukora mu nkono hari ngo asamure niho yaguye rwose namubonye mu masaha ariko bakarwana bakikiza n'ubwo umugore ngo yari ahinguye hano njye niho nayo nyingwa nkiva kuyirasura ako kanya bari bamaranye igihe n'ubundi bitonganira bakikiza ari abarwayi bose nta kibazo twagiranye rwose kubana mu makimbirane ni uko najyaga mbyumva ari abarwayi batongana bari barwaye uburwayi bwo mu mutwe twese turi ibimuga ariko noneho we yari akabije nawe rero ni umurwayi mu mutwe bwo byararangiye bwo abikoze mbese tugira ngo ni ibisanzwe nk'uko bajyaga barwana ndebye mu idirishya rero ubwo nambonye ijosi ryanjye n'agahanga mpengereza hariya hose yari yakinze ahita rero akerera nagira agahanga azana numva ntukatikoreka nze komanyoko ati nkwereke mpita mvuze induru rero nagira amaraso n'agahanga n'umuhoro mvuze induru cyane buriya hari n'abahishe n'umuhoro urimo hano mu cyumba ubwo ni ukuvuga ngo n'ubundi nanjye ntuye muri kuri aya mazu nyakubahwa perezida wa repubulika yaduhaye niho yadutuje aba bantu rero nk'umuntu twari tubanye duturanye kuko bajyaga batongana nk'uko abagabo n'abagore batongana ariko umugore nawe wabonaga yuko byanga bikunze mu mutwe nawe bitagenda neza ariko akaba afite akantu k'akenge ko kuba yatunguye nk'uwo yaranguraga ihene akongera akazisubiza kuri ayo mafaranga wenda umugabo yavugaga ati ufata amafaranga y'impano ariko ntuyampaho ubwo rero yaranguraga izo hene akongera akazisubiza na za gashishi yageragayo n'aha mu isoko hose yazisubizaga ariko agahaha agatungurwa ariko bitewe n'uko umugabo we iyo yafataga amafaranga yahitaga agira gute ajya nko kuyanywera none umugore akavuga ati ese ko amafaranga nk'ayo ngayo uba ugiye kuyanywera kandi wenda yakagombye gutunga urwo bigende gute ngo ntabwo ushobora kujya ufata amafaranga ngo ushyire ku mufuka wawe nanjye nakagombye kubona amafaranga ubwo rero muri iyi minsi rwose byari bimaze no kugabanuka ariko bitewe n'uko uyu munsi byo nanjye ubu byanshanze rwose uyu munsi ntabwo nzi ukuntu byatangiye ejo bundi nibwo umugabo yahagaritse umugore mu guhinga ahangaha umugara amubwira ati rero aha ni umuhanda wa leta bahashyize wihahinga umugore ati aha ni ku muharonzi ahahinga aho umuhanda ntibagamije kuwuca ati ubwo wenda imyaka bazayitema ariko reka mbe mpahinga mu gihe uwo muhanda utarahagera iby'uru rupfu bikomeza byemezwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mugina Ndayisaba Egide aho avuga yuko batari bazi ko bari bafitanye amakimbirane ndetse akabonera no kugira abaturage inama iyo nkuru yabaye bibaye mu mwanya saa saba ariko ku bijyanye n'amakimbirane ntabatugejejeho ikibazo nk'urwego rw'ubuyobozi kuko ahantu batuye n'ubundi nitwe twabubakiye niba ariho uri wabonye ko n'inzu barimo nitwe twayubatse nk'ubuyobozi bw'umurenge ikibazo rero cy'amakimbirane cyamenyekanye nyuma y'urupfu ko bagiranye ikibazo kuko urabona bibaye ku manywa nta nubwo byabaye nijoro icyo dusaba ni uko amakimbirane yakemurwa mu buryo bwiza hatabayemo ibikorwa bishobora no kuganisha ku rupfu cyane ko n'ababana mu buryo bw'amakimbirane banemerewe no kuba banatandukana kugira ngo bize gutera urupfu ubwo rero twebwe icyo dusaba abaturage ni uko bagerageza kubana neza abo binaniranye bakegera inzego z'ubuyobozi zikabafasha kubana neza byananirana bagatandukana nko kugira ngo bitere urupfu ikijyanye n'uburwayi byo byemezwa na muganga
kandi ndumva nta twakurikirana tukamenya niba yarafite cyangombwa cya muganga kigaragaza ko yararwaye mu mutwe nibyo turimo gukorana n'inzego z'umutekano kugira ngo bize gukurikiranwa kuko ntabwo byabwitwazo ubwo kwica umuntu ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru uyu Yohani yarafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Mugina ndetse amwe mu makuru twamenye ubwo twateguraga inkuru ni ko uyu Yohani yaba afite ikibazo cyo mu mutwe ikintu nakubwira cyo abagabo n'abagore bashyamira n'ibyo birimo rwose amaherezo akazaba hino muri rusange amaherezo rero hari umuntu umudamwe umaze kuvuga mu kanya aravuga ati icyo twasaba nk'ubuyobozi bukuru ni ugufata abagabo n'abagore mukabashyira ahantu mukabaganiriza kuko hari n'abagabo bahohoterwa nabyo mujye mubyibazaho n'abagore nabo barahohoterwa ariko icyo numva mwakora nk'abantu b'abayobozi bo hejuru ni ugushyira abagabo n'abagore n'ingo zibanye nabi ahantu mukabaganiriza mukabaha amahugurwa kuko ibintu birakabije iyo n'umuntu atuvuyemo nk'uyu nguyu mu bintu byakabije hano noneho muri uyu mudugudu ugereranyije ingo zibanye nabi kuri wowe ubona ari nka zingahe kuri muri ohene muri aka gasantire ndimo yego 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 aka ngaka yego urugo rwawe rurimo rushyamiranye n'umugore n'urunguru kuko abandi bo ni abantu b'abadamu wenda ngewe ndimo n'abagabo nkabagera nko muri batatu ariko nta kibazo twari dufitanye n'abagore bacu ahandi noneho mu murenge muri rusange bihagaze gute ugereranyije mu murenge nkurikije nko mu kagari hari n'abandi bantu b'abagabo ngiye mbonamo babangamiranye bashyamiranye n'abagore babo cyakoze abo bakunda kubajyana hano mu murenge bakaba amahugurwa ubwo rero cyakoze maze kumva muri iyi minsi maze kugenda bicogora kubera amahugurwa bagenda byari birimo ariko amahugurwa bagenda babaha bimaze kugenda bigabanuka